Ikiganiro mu madirishya, igice cya kabiri. Clarisse: ngukunda irimbire mvuga neza, wenda uzabisizwe na benshi. Icara utuze, dore urakiga iby'imitoma itagira uko isa, uyifashe hasi ugire gahunda. Reka kurindagira uta umwanya, gira gahunda ihamye n'ingamba, ugire gahunda isubitse ingamba. Ingambo yawe nta gahunda, undeke niyigire muvandi. Petero: ngo ndeke kurindagira n'umwanya, si wowe undindagiza siteka. Ndi hano ndeba undeke ngukunde, ndumva ndambiwe kuba njyewe, ndanze ndaje undekuye nagwa. Niko se mwari, mahoro nyayo. Bwira usebise ko natuze, bwira rwose kuri uko nyako. Niko ko rwose ubu nta mwanya ngo maze nkwereke ko ngukunda. Clarisse: musore usumba abasore bose, ibuka rwose ko nari simbi, kandi nawe nturi sude. Ibuka rwose ko yaririmbye useka amasaro agaseseka, ngo n'amahugire bikabuko. None byombi ntabyo ntunze, genda rwiza uzahirwe, uzahure n'uwo simbi. Njye kwiga cyane niyo ntego. Petero: naho ngiye ndi umwe nawe, sinjya ncika intege w'abandi. Bwira neza icyo wakunda, maze unkundire njye ngukunda. Niba rwose unyemeje iteka ko niga neza nkapfuka byose, nkagusobanurira ukabyumva, tukaba ba mbere mu ishuri, ayo mahirwe ntiyancika, kandi nawe ntiwancika. Clarisse: niba ubasha kumva byose, ukumva imibare n'ubugenge, Ikinyarwanda ubwo n'amateka, Icyongereza utadidimanga, ubumenyi bw'isi uri ku isonga, ya mateka atagira uko asa, ukaba intyoza unayantoza, sinazi yaza kukuba hafi, intego ari uko tubona intsinzi, tuzayasoza nkwiye wese. Iherezo ry'ikiganiro mu madirishya, igice cya kabiri. Niba wagikunze, binyandikira muri comment, ukora subscribe, like na share, ubundi ubinsabe gukorera n'igice cya gatatu, tumenye amarangamutima ya Petero nyuma yo kumva ko azayasoza Clarisse akamwiha wese. Urakoze.